habagaho impetso ziriya birirwaga bararika abantu ngo muze muduhekere bakabuza abantu guhinga ariko ubu dufite mbirasi mu murenge umuturage ubunaganye ikigo kimari bampa amafaranga ubunda yakoresha mu buhinzi yovaga ino ugiye nk'ahandi hantu bashoboraga kumenya ko uruturutse ku gikongoro ariko ubu ntatandukaniro y'abanyagikongoro n'abanyarwanda abandi cyangwa mu mijyi kuko twicaye neza tumeze amadepite amazu meza asobanutse bahaye ikaze mwese mukuri iki kiganiro indashyirwa z'akarere ka Nyaruguru mu karere ka Nyaruguru muri iki cyumweru habaye ibikorwa byinshi bigamije guteza imbere ubuhinzi birimo igihembwe cy'ihinga gutangiza ituro ry'imbuto y'ibirayi ndetse n'uruzinduko rw'umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi honorable ngabitsinze Jean Chrysostome aho yasuye ituro ry'imbuto y'ibirayi rya Nyabimata n'ubuhinzi bw'icyayi bw'umushinga Uniriva mu murenge wa Kibeho ibi byose nibyo tugaruka muri iki kiganiro indashyirwa z'akarere ka Nyaruguru yagiteho bleze kigabo ikaze kuri mwese abasaga 86% kwijana ry'abatuye akarere ka Nyaruguru batunzwe n'ubuhinzi n'ubworozi ibi bisobanuye uruhare ubuhinzi bufite mu mibereho myiza y'abaturage mu karere ka Nyaruguru ubuhinzi bw'ibirayi ibishyimbo ibigori n'ingano nibyo bihingwa ngandurarugo byiganje mu karere ka Nyaruguru ubuhinzi bw'icyayi na kawa nabyo uyu munsi mu karere ka Nyaruguru bifashije benshi gukirigita amadevize dore ko byagaragaje ubudasa mu kwera mu karere ka Nyaruguru mu gutangiza igihembwe cy'ihinga 2021A mu karere ka Nyaruguru mu murenge wa Kibeho mu materasi y'indinganire ya Nyarugumba umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru yavuze ko ibikenerwa byose ngo abahinzi bahinge neza kandi beze byamaze kubageraho kandi ko biteguye ko tariki ya 20 ukwakira ubuhinzi buzaba bwamaze kurangira bwa kino gihembwe cy'ihinga 2021A igihembwe cy'ihinga cya mbere cyo twita mu kinyarwanda umuhindo ariko ni byo bita seasoni y'ubuhinzi 2021A bimaze kuhagera nubwo hari ibindi dutegereje ariko ugiye kureba ifumbire ukareba imbuto bimaze kuhagera ku buryo n'imirima twatangiye kuyitegura uyu munsi twaba twatangiye gutera kandi twahanye umuhigo ko byibura bitarenze tariki 20 z'ukwezi kwa 10 tuzaba twarangije gutera abahinzi bishimiye iki gikorwa cyo kwifatanya n'ubuyobozi bwabo mu gutangiza igihembwe cy'ihinga 2021A ngo ku bwabo bunguranye ibitekerezo kandi bagirwa inama z'uburyo bazeza neza bakihaza mu birwa kandi bagasagurira n'amasoko ifumbire turayibonera igihe kuko tubura nayo yarabidufashijemo muri iki gihe cya none tubona ifumbire kuko iyizana kare mu urabona nk'ubu yaraje tutaratangira guhinga ifumbire y'imborera rero tuyikura mu ngo natwe turayibikira kuko tuzi ko harimo umusaruro batwegereye kandi batwigishije ubu baduhaye n'icyizere cy'uko n'igihe kiri imbere cyose tuzaba turi kumwe nabo badutekerezaho kugira ngo tuzabone umusaruro natwe turimwo turagerageza dushyiramo ifumbire y'imborera dushyiramo n'imvaruganda kugira ngo nako tuzabone umusaruro tubashe kwiteza imbere mu gutangiza igihembwe cy'ihinga abahinzi bakunze kugaragaza ko imbuto y'ibirayi ari ikibazo ariko umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru avuga ko bari gushaka umuti urambye wo kubona imbuto y'ibirayi ihagije mu karere kose ka Nyaruguru turi kuganira n'abafatanyabikorwa bacu kugira ngo turebe uburyo twatubura imbuto ihagije hano mu karere uburyo twasagurira n'abandi ni ikintu gishoboka ikibazo buriya dufite ni imbuto izo twita pre-base ndetse na base izo ngizo nizo dushaka kongera noneho zikajya zihabwa abatubuzi kugira ngo nabo bazitubure ibi rero ntibyatinze kuri uyu wa kane habaye igikorwa cyo gutangiza ituburo ry'imbuto y'ibirayi mu materase ya Rwonge mu murenge wa Nyagisozi ku buso bwa hegitari zisaga 15 ubutubuzi bukazakemura burundu ikibazo cy'ibura ry'imbuto y'ibirayi ku bahinzi bahinga ibirayi mu mirenge ya Nyagisozi na Cyahinda abahinzi bagera mu 1700 bakora muri iki gishanga cy'u Rwonge twabafashije kugira ngo babashe gutubura imbuto byibura bakoresha muri iki gishanga ubu butaka nubwo twabatije nka leta ariko n'abafatanyabikorwa bacu rabu horeko nabo turi kumwe kugira ngo badufashe gutanga ibijyanye n'ubumenyi bwa tekinike mu gutubura turizera ko bazabonamo hagati ya toni 70% zishobora kugabanya ikibazo bagiraga
ibi bizadufasha no gukemura ikibazo cy'ibindi bihingwa na rotation no guhinga sezo eshatu mu mwaka, kuko igihe bataga bajya gusakuma hirya no hino akabuto aho bumvise bajyayo aho bumvise ibyo byatwaraga igihe kinini ku buryo hari season yapfiragamo kubera mu gukererwa dushakisha imbuto. Abazakora ubutubuzi bw'imbuto y'Iburayi bakora muri koperative bishyize hamwe urwongya bavuga ko bizabafasha cyane mu kuzamura ubuhinzi bwabo. Twasanze ikibazo cy'imbuto y'ibirayi ari ikibazo duhora nacyo gikomeye cyane, ndetse tunasanga atari twenyine tugifite. Tugerageza kureba uburyo natwe twajya kwitubura imbuto y'ibirayi. Tujya gusura andi makoperative abikora, dusanga mu by'ukuri nta kidasanzwe kirimo, ahubwo twarakererewe. Tutariho dushaka uburyo twakwishakamo ibisubizo. Niko gutira buno butaka ubuyobozi bwacu, hanyuma rero tubureba muri koperative yacu itsinda ry'abahinzi, hanyuma rero tujya hamwe twegeranya ubushobozi, hanyuma dutegura ino mirima mureba kugira ngo natwe twishakire imbuto. Mu gukomeza gushyigikira ibikorwa by'ubuhinzi mu karere ka Nyaruguru, kuri uyu wa mbere umunyamabanga wa leta muri Minisiteri w'Ubuhinzi n'Ubworozi Ngabitsinze Jean Chrysostome yasuye ibikorwa biteza imbere ubuhinzi mu karere ka Nyaruguru. Ku ikubitiro Honorable Jean Chrysostome Ngabitsinze yasuye ubuhinzi bw'icyayi bukorerwa muri Unilever na Scone mu murenge wa Kibeho ndetse na Mata. Asura hazuba ku ruganda rwa Unilever ruzatunganya toni zisaga 2020 mu mwaka mu gihe ruzaba rwaratangiye gukora. Uyu muyobozi kandi yanasuye ikigo cyo mu Gase gituburirwamo imbuto y'ibirayi cy'umuryango Adenya, maze asobanurwa imikorere yacyo. Tumaze gusarura, urumva umusaruro ntago ari mwinshi. Tuziha izo twazihaga amakoperative manini. Hari none amakoperative matoya yo twahaga bazi, ariko izo prebasic izo tuziha amakoperative manini. Hari amakoperative yifatira bazi nayo, ntafate ya prebasi agafata bazi. None yagenda gahinga bitewe n'inyungu zabo bagahita bagurisha nka konsomasiyo, bakabigurisha bakajya kubirya. Tugira none n'abatubuzi bo b'abahinzi ku giti cyabo bakomeye rwose, aza akagura toni ebyiri. Izo ziba ari nyinshi ugereranije n'umuntu umwe. Abari buhinge nibura hegitarimo. Izo nawe hari igihe agenda bitewe n'ibirayi ku isoko byabuze, nawe agahita agurisha. Kandi mu by'ukuri yari aje kugira ngo atuburire abandi. Noneho kubera ko nta komande nyinshi tuba dufite, hari n'abahinzi ku giti cyabo abaturage, nawe aza akagura ibiro 50% nawe akajya guhinga. Iki kigo cyo mu Gase giherereye mu murenge wa Nyabimata ni mu nkengero za parike y'igihugu ya Nyungwe. Honorable Ngabitsinze Jean Chrysostome yishimiye ibimaze gukorwa mu karere ka Nyaruguru, asaba gukomeza guteza imbere ubuhinzi mu karere kose nk'inkingi ya mwamba mu bukungu bwa kano karere. Intego y'akarere ka Nyaruguru ni ukugira akarere k'ubudasa mu buhinzi n'ubukerarugendo nyobokamana buteye imbere. Buriya no mu ntumbero yacu igihe kirekire twifuza mu myaka mike cyane ko umuntu azajya avuga Nyaruguru, kumva ubuhinzi buteye imbere bw'icyayi, ukumva ubuhinzi buteye imbere bw'ibirayi, ukumva ubuhinzi buteye imbere bw'ingano, ukumva ubuhinzi buteye imbere bw'ikawa, ndetse ukumva n'ubugerarugendo bushingiye kuyobokamana. Ibyo ni byo bintu twumva mu myaka itatu, ine iri imbere, nibavuga Nyaruguru buri wese mu mutwe w'umuntu icyo kintu kigomba guhita kiza. Ndabashimiye mwese mwabanye natwe muri kiganiro indashyikirwa z'akarere ka Nyaruguru. Ikiganiro cy'uyu munsi kibanze ku bikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi byakozwe muri iki cyumweru mu kuzamura ubuhinzi. Ikiganiro nk'iki ni ubutaha. Ukeneye isobanuro rirambuye kuri iki kiganiro wahamagara ku murongo utishyurwa ni 41 60 cyangwa ugasura rwa interineti rw'akarere ka Nyaruguru ni www.nyaruguru.gov/rwanjye na Riteo Blaise Kigabo. Ibihe byiza kuri mwese.